Kera habayeho umugabo akitwa Magorwa, yari atunze inka, intama n'ihene. Umunsi umwe yahura inka ze araziragira, igihe cy'igicamunsi intare iraza iti: "Yewe wa mugabo we, izi nka uragiye ni izande?" Magorwa ati: "Ni izanjye." Intare iti: "Uranzi?" Magorwa ati: "Oya, sinkuzi." Intare iti: "Uzi ukuntu abantu muri inkozi z'ibibi? Uzi induru yanyu ya nijoro mwateraniye hamwe mwacanye ibishyito ngo intare itabatera, none ngo ntunzi?" Magorwa arumirwa, ubwoba buramutaha, areba hirya, areba hino, aremera, ahebera urwaje. Intare iti: "Umva rero wa mugabo we, ndareba wahutswe, hitamo gupfa cyangwa se uzajya umpa itungo igenda ishakiye." Magorwa ati: "Nemeye kujya nguha itungo ushaka." Intare irongera iti: "Uramenye kandi nugira ubibwira nzakwica." Intare ifata ikimasa irakijyana. Magorwa nawe acyura izindi. Ageze muhira, umugore ati: "Cya kimasa kiri he?" Umugabo ati: "Cyazimiye, nagishatse ndakibura." Umugore ati: "Cyazimiriye mu zindi nka, niba hari abo mwaragiranye uyu munsi, ubwo kizaboneka ejo." Umugabo ati: "Ibyo byihorere, ninjye bireba." Umugore ati: "Nta mpaka tujya nibarizaga." Intare nayo ibigira akamenyero, aho ishakiye ikajya itwara imwe muri za nka. Umugore w'Amagorwa nawe bimutera urujijo kuko atamenyaga aho inka zizimirira, kandi yabaza umugabo igisubizo kikaba kimwe, ngo inka zazimiye. Magorwa abura uko abigenza, inka zari zigiye kumushiraho. Bukeye Magorwa ahura na Bakame. Bakame ati: "Mbese wa mugabo we, ko umaze iminsi warasuherewe, ni ukubera iki?" Magorwa atekereza Bakame uko byagenze. Bakame iti: "Ese uwagukiza iyo ntare wazamuhemba iki?" Magorwa ati: "Icyo ushaka cyose." Bakame iti: "Uzajya undeka nirishirize utwatsi mu murima wawe, kandi uzandinde imbwa zawe." Magorwa ati: "Ibyo nabyo ndabikwemereye." Bakame iti: "Maze uzabaho umugozi ukomeye, ufate intorezo yawe, ugende nk'ugiye gututira ibiti mu ishyamba. Uzasanga intare yaguteze, ikubaza impamvu udaheruka kuragirira aho ngaho, aho ushobora kwifatira inka nk'uko mwari mwarabivuganye. Nzaba nanjye ndahirengereye, ibibazo nzajya nkubaza uzajya ubisubiza, kandi ntuzagire ubwoba bwo kumvuga mu izina." Magorwa abigira nk'uko Bakame yari yabimubwiye, afata umugozi n'intorezo aragenda. Intare imubonye irishima cyane, maze iti: "Kaze neza mboga zizanye, ubu se kandi urankizwa na mana ki ko wishe amasezerano?" Igihe Magorwa ataragira icyo asubiza, Bakame irahangaza iti: "Mbe Magorwa we, urajya he?" Magorwa ati: "Ndajya kwasa inkwi zo gucana." Intare iti: "Uwo ninde uguhamagara wa mugabo we?" Magorwa ati: "Ni umuhigi uhiga inyamaswa z'inkazi." Intare ibyumvise igira ubwoba, iraryama. Bakame irongera ati: "Mbe Magorwa we, nta ntare wigeze ubona cyangwa wumvise ivuga?" Intare iti: "Vuga ko ntayo wabonye, nta niyo wumvise." Magorwa ati: "Yewe, ntayo, ntayo." Bakame iti: "Mbe Magorwa, icyo ni igiki kiryamye imbere yawe?" Intare iti: "Vuga ko ari igishyitsi cy'igiti." Magorwa ati: "Yewe, ni igishyitsi cy'igiti." Bakame iti: "Hari igishyitsi cy'igiti kigira amaboko, amaguru, umunwa ndetse n'amatwi?" Intare iti: "Vuga ko ari igiti barimburanye n'imizi yacyo." Magorwa ati: "Ni igiti baranduranye n'imizi." Bakame iti: "Niko se Magorwa we, ko wambwiye ko ujya kwasa inkwi zo gucana, wahereye kuri izo ngizo?" Intare iti: "Vuga ko ari igishyitsi gifite ibishami byinshi utabona uko ugitwara." Bakame iti: "Magorwa we, mbwira nimba byakunaniye nze ngufashe." Intare irakangarana iti: "Vuga ko bitakunaniye." Magorwa ati: "Wikwirirwa uza, ndabyifasha." Bakame iti: "Ariko ko nduzi ufite umugozi wahambirije icyo gishyitsi, hanyuma ukikorera ugataha hakiri kare, none waza guhura n'intare? Niba kandi byakunaniye umbwire nze ngufashe." Intare iti: "Mubuzeye kuza ahangaha." Magorwa ati: "Gumira aho ngaho, ndabishobora." Intare iti: "Mpambira vuba." Magorwa afata umugozi mu ntoki agira ngo ahambire intare. Bakame iti: "Ariko Magorwa we, kuri gukora nk'abana, uhambira igishyitsi nk'icyo ngicyo kashyiraho umwete kandi agakomeza kugira ngo bidahambuka? Niba byakunaniye rwose umbwire nze ngufashe." Intare iti: "Mpambira cyane nk'uko uriya mugabo abibyifuza." Magorwa arahambira, ya ntare arayidanangira ku buryo itashoboraga no kwinyagambura. Bakame iti: "Warangije?" Magorwa ati: "Narangije." Bakame iti: "Magorwa we, iyo umuntu amaze guhambira igishyitsi nk'icyo, afata intorezo akakubita, akacyahuranya kugira ngo arebe ko imigozi yahambirije ikomeye koko. Nakubwira iki rero?" Magorwa afata intorezo no mu gahanga k'intare ngo po, arongera ati po, abigira gatatu, maze intare arayica, ayikira atyo. Bakame iraza iti: "Magorwa we, dore rero ngukijije umwanzi, ahasigaye ni ukwibuka ibihembo byanjye." Magorwa ati: "Narabikwemereye, na n'ubu ndabikwemereye." Magorwa ageze iwe atekereza umugore uko byagenze, amubwira ko amahirwe ye yose ayakesha Bakame. Bukeye Bakame ijya kwa Magorwa kurisha, umugore ayibonye ayishumuriza imbwa zirayica. Sinjye wahera hahera umugani.